Yes, of course, come to your baby, no, you can't of course, King of Voice, not the ambassador of becoming artist in total, and I get a talkative to travel, continue with the finishing pool magic. This is Square TV. I got a town now. Snapper of people, Zakari, who do have the Mujari show. Caraway, Ravanesa, you know, you're the Carol Plan down the Shimima. Carol, you have a good chimisha. You must only watch, you don't know who said, where are you? Hagaze, would you amway? Would you quiz away? Thank you so much. My name is Shanet. I'm going to be Shanet. Abantu bafite umugabo w'uruhu ntabwo bambara abantu baberwe beza nta kintu bakora
barambara bakaberwa akazi kose bagakora sibye ko ubundi ubumuga buratandukanye sibyo hari ubumuga buba burengereye ariko ubu bwacu urabona ko harimo itandukaniro ntabwo wafata Karabo cyangwa njyewe ngo ungereranye na wa muntu udafite amaguru cyangwa se wa muntu utareba imbere haba harimo diferanse ndende ndende ibyo rero twebwe turagenda turareba mbese ikintu wakora wowe ubwawe nanjye nagikora ahantu wajya nanjye nahajya tukiri abagabo ni izihe mbogamizi n'ubu uri guhura nazo kuko wenda oredi ukiri umwana wenda wasanga abana bagusereza ariko nk'umuntu mukuru nta muntu wapfa kugusereza biri aho ngaho kurusha ubuzima itegeko ryawe kurengera ariko tukiri abagabo nk'ubu ni izihe mbogamizi n'ubu uri guhura nazo ive zishobora kuba ziturutse ku bantu cyangwa ziturutse ku miterere y'ibihe wenda tuvuge urugero ushobora gusanga izuba wenda ari kubangamira cyangwa iki ni iki wabwira kuri iki sikuye tv ikintu nabwira iyo turi abana usanga abantu cyane cyane abana batoya abana batoya nibo bisobanukirwa bidakunda ariko abantu bakuru umuntu uzi agaciro k'umuntu kandi umuntu usobanutse mu mutwe aba yumva nta kintu bimutwaye bitanamureba mushobora gutambukana aho gutya akigira nk'atarakubona ariko ugasanga aha nini biba ahantu mu ntara ahantu nyine baba ari ubwa mbere babonye umuntu ati uyu muntu ugomba kwishungera uyu muntu ndetse kubera icyo asanga cyakora ugasanga tubayeho cyane imbogamizi umuntu ahura nazo usibye nyine kuko ayo magambo asebanya abo bari bamubwira ariko umuntu ubwe niwe wikize kuko uyu muntu ambwiye kuri iki kintu birinjirira hasohokera bumeze ikirahure hanyuma ikintu wenda ntihenda gishyire ikirere ahantu hasa nkaho hari ubukonje hakunda kudufasha cyane ariko izuba nabwo umuntu abasha kubikontorora umuntu ushaka kugira ubwiza akabasha kubikontorora cyangwa akabasha kwimenya akabasha kubikira isuku cyangwa kubikira isuku niba uyu munsi hari izuba ringana gute ese umuntu uhamagaye afitiye akamaro hari ukuntu nka saa munani cyangwa saa sita izuba riba ricanye cyane ushaka kugira ngo ubyugame cyangwa se ushaka ikindi kintu cyagutwikiriye nk'ingofero adeni umutaka mu gihe utabifite ugasubika iyo gahunda niba nta kamaro ufite kugira ngo urengere rwa rugo rwawe hari ukuntu bijya bidufasha ugasanga hari ukuntu hari abantu baba barangiritse ubu sinzi niba ujya ubabona bariya rero baba baratwaye nabi bakajya ku zuba nk'ibyo ariko iyo ubashije kumenya uwo uri we ukamenya n'icyo wakora kugira ngo ube mwiza use neza na wa muntu uko banavuga uti burya ba bantu nabibeshyeho ni beza murambara rwose ubasha gukura umeze neza muri wowe wowe umunsi nabasha kukubaza ibibazo byinshi cyane kuko wenda Karabo yatumenye hano kuri vayibuzi nani kuri sikora tivi ni wabo ariko none nkibuka ko burya iyo azanye umuntu aba agira ngo nawe dutangize hisi cyangwa se hasitori si byo nshatse kuvuga iki rero abantu benshi baribaza mbese abantu nyine wenda umeze gutyo nkandi murakundana ese umukopi wawe ubona mubanye mute birumvikana abantu tumeze gutya turakunda ni nk'ibintu bisanzwe nk'uko nawe wakunda ahantu tuba dutandukaniye ni sikini yonyine uruhu nibwo tudahuje ariko ibindi byose turabihuje ari amarangamutima turayanzira ushobora guhura n'umutipe hano hanze ufite uruhu rwirabura pe akaba yambwira uti mwiza usa neza si wampaye inamba ndumva ntabwo ukunze ibintu nk'ibyo nyine bimwe mukanamukatira nyine bimwe na rimwe nyine wakumva ni uti buretse gatoya narababwiye umukobwa umwe naravuze ngo narababwiye nanjye rero narababwiye batwangaga narababwiye kuba tumeze gutya si ukubera ko twakunda umuhungu uwo ari we wese ubonetse ngo ni uko tutakundwa cyangwa se tugomba kwita n'umuhungu w'icyerekezo turakunda pe kandi tukanakundwa cyane byitayeho gasa neza ubona umuhungu ugukunda ushaka mbese ugasanga ni neza cyane mbese igihugu ni tambara rero reka mubwize ukuri mfatira mikoro ni ukuvuga
Je buriya nimbari mu bantu bakundanye n'abakobwa beza. Beza ari abakobwa twakundanye base kwandika comment. Ndimo. Ko jyane n'ibintu nagiye nkora hano ku mbuga nkora nyambaga ngavuga ngo cyane abakobwa bambyenze ni bakire. Ubundi jyewe eba nagiye mu bana bakobwa yabandi b'imitopi. Beza. Ande bakavuga ati karabo ugenda neza, useka neza. Amahirwe uyu ni fresh. Amahirwe sinye sawa. Ama igihagararo buri kigo cyose ni fresh. Nukuvuga rero turakunda cyane n'uyu mukobwa byo urabona ko ari mu rundi rwego. Ni yindi refu. Uyu ntabwo yapfa kugukunda n'umuntu ubonetse wese niba bakinjiye mu bakundana ba banuza n'igihe kuba buri kanya. Ako nagize ngo yakoze muri Apollo King James. Sinzi ko bigeze ko nakoze muri kuka na uzamushaka. Bakunda kutwitiranya. Ni fiti yanjye. Ariko seka ubundi wenda nk'urugero nk'iyo ubonye wenda n'urugero nk'aho umaje kwinjira muri showbiz umaje kujya gukorera mu bigabo karabo biragabo biragabura n'ubu hari umwarimu wampaye muzaba kumwamamariza reka mbwira abantu bamugane yitwa Mahirwe Karema mubwire mwe mwarimu Karema mu mugane yigisha imodoka yazanye n'imodoka bafite ubumuga ni ukuvuga ngo ushaka kwiga provisoire hagati y'iminsi ine n'iminsi irindwi ukaba urayibonye imirimo ni hagati y'iminsi mirongo itatu cumi n'ine n'iminsi mirongo itatu nimero ye ni zeru karindwi umunani umunani mirongo ine n'umunani mirongo itatu na karindwi kabiri kabiri ngaho komeza imbaga twakomeje ko twemera nta mujinya n'ubundi kagomba guca niyo mpamvu nawe umeze neza utoshye umeze neza turi ku kintu cyo kuvuga ngo uyu munsi none abantu bashobora kuba bakibohora nimva kwibohora umuntu ashobora kwibohora ibintu byinshi ushobora kubura amagambo y'abantu kuvuga ashobora kwibohora kumva ko udashoboye nishobora kwibohora kumva ko muri weho ntabwo mvuze ko abanyarwanda baboshye munyumve neza ariko hari ibintu nawe ugomba kwibohora wowe ubwawe niba wari ubona ko ibintu bigabura ukabona hari abantu bagenda bijoyininga bumva ko bakoze mu ndirimbo King James aho ari umusitari wumva uri wakinye mu ndirimbo nari muri filime ya patino yaza no kuza kumugarukaho si byo nawe ufite ibikorwa byawe umunyamuziki ufite n'ibikorwa wakora kubera ikintu ukajya mwishyira hamwe nk'abo bantu umuvuga ati ko dushobora gutegura igikorwa twahuriraho ya urumva haracyarimo nyine imyumvire itari yazamuka cyane ya bamwe mu bantu gusa bumva ko kutagaragara kuri social media aribyo bahaye amakuru ariko nyamara kugaragara kuri social media niba hari abantu badukurikiye bafite ubumuga bw'uruhu nibyo byatumye kugaragara kwanjye nibyo byatumye wowe udukurikiye ugira agaciro ndavuga umuntu ufite ubumuga bw'uruhu uyu munsi iyo tuza guhagurukira rimwe karabo k'imana agaca hano korodina nawe nk'uko yabikoze agaca hariya n'uyu nguyu akaza agaca hariya n'abandi uyu munsi n'ugifite imyumvire mibi ku bantu basa natwe byari kuba byararangiye ariko impamvu mubona nyine hakiri iyo myumvire ni uko hakiri cyangwa se impamvu mubona hatari kwihuza ko abantu bafite ubumuga bw'uruhu ngo bakore ikintu bagurire nko mu ndirimbo bakore filime runaka wumva mbona n'umwaka bitera avuga ati njyewe ntego iyo filime yanjye and then iyi filime igihe cya mukaha uzaza kuyandikinga urumva ugasanga noneho mwebwe natangiye kuva mu gukorera abantu natangiye kwikura nk'uko nabafashe iyo ndoto ko nkoze umuziki nkaka ariko umunangenera belove nangenera nzaza mukorere ariko nkoze n'umuziki nkande nkaka ukaba wenda wagira inama nk'uyu mushiki wacu kandi ati njyewe tegura filime nzagufasha ariko kugira ngo bizagaragare ko imbaga aciye ni uko tuzagomba kuba twiganjemo ukanatangana filime ifite n'iki na mesaje ku buryo n'umuntu ashobora kuvuga ati iyi filime yawe ni uwa ntebe bimeze gutya kugira ngo ukomeze kutubwira ikintu mubitekereza ni ukuvuga nanjye nibyo abo tubashije guhura mbabwira ndababwira ngo mureke duhaguruke ugaragare ku binyamakuru n'ejo bundi ndashimira Anita Pendo na DJ Daras Anita Pendo yaradutumiye nshimira n'abayobozi ba RDA bagize uruhare kugira ngo tube duhari ninjye uhamagaye uyu nguyu mpamagara n'abandi benshi twagiye turi icumi Anita Pendo aravuga ati nateguye ijoro ryanyu ryo kugira ngo mubashe kwigaragaza icyo gihe tujyayo ejo bundi twagiye kuri RBA kuwa gatandatu ushize umuyobozi wa RBA yese yandikira Anita Pendo aramubwira ati wongeye gukora ikiganiro cyiza kiruta ibindi byose kimuze ku mutima urumva ko muri twebwe dufite kuba twakora ikintu kandi n'isi ikagira ururimi ariko nyine haracyarimo abantu batari babyumva rero icyo nasaba ni ukubwira abantu bafite ubumuga n'abandi bafite ubumuga bwo by'umwihariko twitinyuke muze kuki mu kibuga ari njyewe uhari njyenyine njyewe mvunika mu buryo butari bukwiye kandi muri iki kibuga abantu bafite ubumuga bw'uruhu mureba ko njye nta mafaranga mfite menshi dufite abantu bafite ubumuga bw'uruhu hano mu rwanda njyewe nzi ugenda mu modoka ya make agenda mu modoka ya miliyoni cumi n'ebyiri sibyo uyu munsi dufite abantu bafite inganda dufite abantu ariko kubera icyo ari njye ugaragara ntibitinyuke nibaze badufashe badutere ingabo mu bihugu twigize ya kato kadukorerwa sibyo harimo reka rero nshyire kuri abindi ari ni bwa mbere guhamagara wenda kujya muri filime ukavuga ati patina n'amamagare ko ntekereza ko ari umuntu ufite izina rikomeye cyane aho ugomba kuvuga ati njyewe nshaka kuba umuntu wakitira muri filime yanjye
wewe nawe wabifashe mu nti ikintu cyanshimishije bapati no yatekereje kuvuga ati uyu mukobwa agomba kumushyira muri filime umukobwa yabonye ko bishoboye kandi nuko yabonye ko bimbereye mbese byaranshimishije ntabwo namuhakaniye naramwemereye naragiye turahura turakorana na ba ufite ke mbese komenti zabaye nyinshi ndavuga uti kuko nanjye mfite icyizere ubwo bishatse kuvuga ko wewe wageze ariko ubona bihagaze gute rero sasa ngiye kwinjira mu gikorwa rwa filime nurangiza uratubwira icyo ubitekerezaho kugira ngo ugere bigarukemo hagati aho ngaho wenda unatubwira n'ikintu gituma icyasabwa kugira ngo biba gukinisha kuri nanjye ngo ufite filime imeze neza ya TFM Barafe kandi mba numva nifuzamo undi mukobwa ugomba kuganira na Jackie byanga byakunda ngiye nshobora kukumvikana nawe bikarangira n'ubundi mwese mvuga ati noneho reka dukomeza iki uyu mugabo wawe niba nta wakoze bigaragara ariko umunsi wa tugiye gute dukomeze uko mugenda abwira abantu ikintu kimwe ushobora kuba n'umuntu akagira icyo akungukiraho swat umaye audience yawe ariko nanjye akiri icyo ushobora kunyungukiraho nk'uko wenda ushobora kumutera kumva wiyo filimi yawe nawe kugira ushatse kuyikora ushobora kuba wenda nagukuze n'ubundi nk'uko karaba bamuje nawe urumva ntabwo umuntu w'ikintu yawe wibeshyira ku kigo undi muntu so wewe wabyatse wabibonye mute wabonye n'izihe mbogamizi ende ntutubwire ngo niba ukibikomeje niba kuko ukibikomeje ese bisaba iki kugira ngo nawe yakora njye nagiye muri filime mbishaka zarimo inzozi zanjye kuko nakuze mu rugo na mama bakunda cyane n'ababyeyi beza nanabashimira nibo batumye nitinyuka ngira n'icyizere ntabwo bamishe mu nzu nk'uko hanze ahangaha ikigaragara kenshi batumye nsohoka guhura n'abandi numva ko nanjye ndi umuntu muri bo njya muri filime ya patino nagiye mfite intego naravuga guti ngomba gukina ngaragaza ko dushoboye kandi ngakina ngaragaza ko hirya mu byaro hari umubyeyi ubyara umwana kumwakira bikamurarira ndavuga guti se uyu muntu azageza ku ki ese uyu muntu ubitetse ugasanga n'umugabo we aramutaye kuko iyo umukomeyeho nk'umubyeyi we bituma agira ishyaka ryo kuzagera kure akavuga guti niba umubyeyi wanjye akunze yabyara ntangire ka mutere ishema hanyuma turagenda ndagenda ndakinana nawe mfite icyo cyifuzo yuko nazajya nanasura n'abantu kubera ko maze kugaragara muri sinema abantu ubutumwa ntangamo hari igihe bwafasha benshi filime ndayikomeje kandi mfite ibyifuzo muri njyewe kuzagera kuri icyo kintu kuzajya ntabwo ubutumwa biciye muri filime kuri buti uyu mwana rwose arashoboye uyu mwana yagera kuri byinshi nkabereka ukuntu wamufata nkabereka ukuntu wamwitaho kugira ngo akure asa neza filime ndayikomeje muri iyi minsi rero ushobora gukora akavuga ati sinjira umukobwa uri kuvuga twinjiye ku buzima bwawe gatoya ariko bitendana ufite amashuri angahe se warize nyine dutunyuremo kuri biyogarafi yawe ho gatoya amashuri atatu yisumbuye turakora nyuma yaho wakomeje kwiga cyangwa hari ibindi wese berekeza mu bijyanye n'imyuga nyuma yaho ntabwo nakomeje kwiga nahise njya mu myuga ibintu bijyanye no gusuka ibintu bijyanye na saro yose ndayiga ndayimetiriza hari igihe hanze ahangaha mbikora ubu ngubu muri iyi minsi uri muri ako kazi cyangwa hari ibindi byawe bihugurukijeho gatoya harimo iyo umuntu ampamagaye uti gutya na gutya kuko hari abantu ujya nkorera imisatsi bakishima cyane avuga uti urashoboye pe akaba yanampamagara akambwira uti mperereye aha n'aha ni kure ngwino ukorere umwana wanjye kubera ko nigeze kumukorera akabona arabikunze muri aho ngaho urumva uri mu ba bantu bavuga ngo njyewe nshokora abantu ariko at home wenda umuntu urampamagara niba nkeneye njyewe nkagira ngo ukorere umusatsi yankunda tukakomezanya ejo akaba undi muntu gutyo na gutyo uri gukoramo akazi kawe nkawe wenda urugero ibintu byo gutanga imbuga za nkoranyambaga kuko tukiri aho ngaho ugomba kuvuga uti njyewe ushobora kumbona ku rubuga nkoranyambaga cyangwa se niba ari ngombwa ko watanga nimero yawe hano kuri Square TV tuba tugomba kubigufashamo ukoresha urubuga kuri Instagram cyangwa se niba nta nimero kuzitanga ntacyo bitwaye watsapu yawe dukurikiye nimero zanjye nta kibazo kuzitanga 0781 41 21 karindwi facebook ongeza usubiremo 0781
41, 21, 29, 40. Facebook ni Aline Keti, Instagram ni Aline Keti. Yes. Ubwo ariko abantu bakwandikira ntaza kwibaraguzwaho bya bindi by'abanyaga. Usanga umuntu arimo kuza kubaza ibidahura ahubwo kubaza ibijyanye na business. Kandi nabibutsa ko umwagitere by the way, umwagitere ufite seven nziza mu nakinye muri filime ya Patino. Ntekereza ko umuntu utazi Patino mu comedian mu Rwanda ngo yabashatse kwishisha cyangwa se bya showbiz bya byaramujabutse ntabyabashe. Reka tugarukire no kuri Karabo. Karabo kima? Karame. Uyu munsi wa none nkubonye muri Arabia n'uwo mukobwa wawe amuragiye kabisa murahashubitse arahiye. Kugeza ubwo n'umuntu uhagarariye ikinyamakuru cya gikomeye avuga ati shout out kuri abantu bantu baje gususutsa abanyarwanda uyu munsi wa none. Ntawe bakubwiye icyo kintu bwa mbere waragiye warinjiye bumva ko bidashoboka ariko nk'umuntu nkuru yakakubwira ngo njyewe nzi ikiganiro wakoranye na Leta pe ubifata ute? Biranshimisha ku rwego ubwanjye numva ko ku rwego ntabasha kwisobanura kubera ko njye ntangira ibi bintu nabitangiranye intego ikomeye cyane. Natangiye nshaka guca akarengane gakorerwa abantu bafite ubumuga bwuruhu. Buriya ni nayo ntego yampagurukije cyane. Ariko nkababazwa no kuba tudahabwa agaciro muri community cyane cyane mu binyamakuru mu binyamakuru batanga platform zo kugira ngo abantu bidagature babatumira abahanzi. Ariko naje kugira amahirwe itangazamakuru igihugu biraguhamagara ngira ngo ubushize uno bivuze uvuga ngo ngiye no gukira abantu bagakuduhamagara. Yes, yes, yes. Cyagiye sinabivuze kuva nkibivuga hari ikintu kinini cyahindutse. Urumva rero no kuba abayobozi barabiye badutekerezaho bakabwira icyamamare nka Leta penda tukorana na bariya bantu nuko baduhaye agaciro. Rero ndashimira abanyamakuru bose bo mu Rwanda ariko noneho nkanashimira n'abantu benshi barimo baragenda bumva ibyo tugenda tubabwira bagahindura imyumvire kuko uyu munsi twatangiye ibinyamakuru hari abantu mu bihugu duturanye bafata abantu basa natwe bakabica ngo bakabarubesha ingona. Natangiye kujya mu binyamakuru hari abantu bumva yuko kuryamana n'umuntu ufite ubumuga bw'uruhu ari ishaba n'ubu ngubu imyumvire iracyahari ariko tuba tubari kugira ngo tuyice n'ibintu byinshi bya akaba yamufata ku ngufu kandi wenda ataramukunze ngo kugira ngo abashe kugira ngo ibyo bitere imbere. Uyu munsi rero urabona ko abantu barimo baragenda bahindura imyumvire kubera iki? Kubera izi platform abanyamakuru bagenda bampa ndetse n'abahana bagenzi banjye. So uyu munsi rero ubu turahari kandi noneho tuje neza ubu noneho n'umuryango wacu wa OIPA navuga ngo urakigikiye ndetse cyane mbere wenda navuga ko twese twari tukiyubaka ni umuryango wari ukiyubaka ariko ubu ngubu umuryango wacu wa OIPA w'abafite ubumuga bwo mu Rwanda ugeze ahantu heza ubu uradukigikiye. Ni ba bantu tujya mu biganiro bakaduha congratulation bakatubwira ati mukomerezaho mugende mwitware neza nabo mbashimira cyane. Andagira wenda ugira icyo nsaba abanyarwanda nongeza umpe na mushiki wacu ibijyanye na microphone kugira ngo agire ikintu abwira abanyarwanda ngo icyo ducumbikiye ahangaha ariko mbabwira ko ibiganiro hano bazabona byinshi kandi bitandukanye. Yes, reka ngire icyo nibwirira nongere ngire ikintu mbwira abantu batanga umurimo batanga imirimo nyaboneka mu bo muha imirimo mwibuke ko n'abafite ubumuga bw'uruhu bize harimo abize harimo abafite impano zitandukanye ngo ndabwira bariya bategura ibitaramo. Ikindi bumve yuko dushoboye ntabwo ari ukuvuga ngo twarize gusa wenda ngo baratwimuye kuba batwimuye kandi tudafite mu mutwe dufite mu mutwe. Ikindi umuziki nk'abakora umuziki tuzi kuririmba neza abakina filime tuzi gukina neza muri bwo yazi gukina neza bitabaho rero ubu tugirire icyizere. Ikindi mudukunde mudukundisha n'abandi. Yes, ndumva ari ibyo ngibyo kandi nawe ndagushimira kuba uduha uyu mwanya igikorwa cyiza udukoreye. Asante. Twagiye reka mushiki wacu nawe tubwire icyo asaba abanyarwanda ubu tujye tugana ku musozo w'ikiganiro. Ikintu mbasaba ndabanza gushimira perezida w'igihugu. Yes, yadukoreye ikintu cyiza cyane cyatumye twiyumva nk'aho dutewe ishema nawe. Yatwegereje amavuta, icyo ni icya mbere. Yadushyiriyeho umunsi mpuzamahanga wacu wihariye tariki 16 z'ukwa gatandatu buri mwaka. Tuba dufite umunsi mukuru, icyo ni ikintu mushimira akatuzirikana. Ikintu nasaba abanyarwanda ni ukureka imyumvire mibi bafite
kwa kundi wenda tubwiye umubyeyi niba afite umwana wiga ku kigo runaka hariyo undi mwana ufite ubumuga bwuruhu akamwicaza akamubwira uti uriya mwana ni umwana nk'abandi niwumva bagenzi bamusebya ntuzabagende ahubwo uzagende ubabwire uti uyu nawe ni umwana nk'abandi icyo gihe babana baziga kandi baziga nta kibazo bafite kuko niba umwana ahagaze aha bakamushungira bakamutuka ntibamwikoze icyo gihe uwo mwana ni kwa kundi umwana acikiriza amashuri kwa kundi umwana yiyumva nk'aho adashoboye agataharira ababyeyi bajya babidufashamo mu ngo zabo baganirize abana babo babone yuko ku ishuri nyine hari uwo mwana ufite ikibazo bambwira uti uriya mwana mujye mukina nta kibazo bizafasha n'abana gukura neza ikindi nsaba abandi babyeyi baba babyaye abo bana nyine ni ukumenya ko babyaye umwana nk'undi ni ukumukunda nk'uko wakunda undi kandi ukamureka akajya hanze utamuhisha yego ekera tubashimiye tubwira ngo kandi hano mu bukwe ya TV tumujya kubakira tuzababona waka hadi kandi nzi ko bizakunda kandi bizaca mu mezi reka mbashimiye